Umva, imyeyo mvuga ni ya yindi ireshya gutya nyine, imwe ukora ku giti cyawe, imwe ikurura abakiriya, igakurura abagabo bose bakaza. Si ubwo ntabwo uri kubyumva? Karibu chérie, uko ukinjira ngwino, nta kibazo, urisanga hano niho mu rugo. Haki nani no mu mujyi ukuntu mutuye ahantu heza. Nawe karibu chérie. Mbega izuba riramena intuzagahahira. Karibu rero chérie, mu rugo ni hano, urisanga, sibyo? Sha chérie, nyine wumve, karibu urisanga hano niho mu rugo, ntugire ikibazo, buri kimwe cyose umbwira, sibyo? Zahema, Oui. wagafashe. Utise? Uzi ko tukiri mu cyaro iwanyu ntabwo nari nzi ko uzagafata gutya. Si unagafashe ikimana. Matera nziza, reba icyumba uraramo. Ibi ntabwo ari uko mbishaka, numva nshaka ko birenda bikagera n'ahangaha. Ya, birahagije ahubwo utwo twebwe tukirara ku musambi. Sha bikaba bisengeye, ibyo ngibyo ntabwo mbishaka, birenze gusa nyine usigara amahoro, ngiye mu kazi, hari akazi nari mfite hariya, ubwo turasubira kandi wisanzuye, sibyo? Urabona bimeze bite? Ndaberewe? Nambaye neza? Sha abanyacyaro si mubi, muba munabizi, ariko n'iyi ngiyi nta yindi. None se Emma, ukora akahe kazi gatuma ugenda wambaye gutyo? Sore nabyibagiwe chérie, reka nze nkuganirize nkakubwira. Chérie, warambajije ku kazi nkora, uzi akazi kanjye nkora? Ntabwo nkazi. Tega amatwi rero niko ngiye kukubwira. Akazi kanjye nkora, ngiye nkaba nyongera. Inyongera bake? Ngabaki? Ntabwo ari ba banyonzi ubona hano mu muhanda, ndabanyongera abagabo bose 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 bakayazana. Nicyo kintu wowe kizagukura mu cyaro, kigakuramo umuturage, kikakuzana hano. Ngabaki? Abagabo. Tega amatwi wumve neza, abagabo ndabazana nkabanyongera, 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 nkabanyongera. Ubwo rero wowe tega amatwi neza nkubwire, twarabivuganye byinshi kuri telefoni, ndetse nta n'amagambo menshi ndi bukubwire, gusa ube ready. Buri mugabo wese ugusabye serivisi, kwanza si na ngombwa kubikubwira, jya wibwiriza ubakorere neza, ifaranga rizinjira. Baby, bamaso bamaso, umva ako kubanyongera mvuga, uri kubyumva? Bakareka. Kurugutura neza wumve, umva mani, kubanyongera nyine nawe uri kubyumva, ariko nubwo uri umunyacyaro ariko urabizi, urabanyongera neza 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 fresh, ukabanyongera nyine hahandi bumva n'amasambu yabo bafite hehe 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 basigiye ba nyirakuru bayagurisha. Ikintu abagabo bose bakurikira kuri twebwe bakora akazi, ni kumva ikintu cya mbere badukurikiraho ni uko tubakorera senge nyinshi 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 ziza zibagwishamo, tukabanyongera, tukabamenera amazi. Ubundi reka mubaze, gucira imyeyo wigeze ujyana n'abandi bakobwa guca imyeyo? Imyeyo njye nyica buri munsi kuko nta munsi nayica njye gushaka yo kuvuza. Kikorye ngo warizwe na nyogosenge wowe. Umva imyeyo mvuga ni yayindi ireshya gutya nyine, imwe ukora ku giti cyawe, imwe ikurura abakiriya igakurura abagabo bose bakaza. Si ubwo ntabwo uri kubyumva? Ntega rero amatwi nkubwire, dore ufite n'agasura keza kakiri gatoya, ni wowe ibigabo byose biba bikeneye, wowe ukiri mutoya, ni wowe ugomba kwiyinjiriza bya bindi byo mu cyaro. Reba iwanyu murara ku musambi nk'uko wabimbwiye, nta matera nziza muraraho. Urabona hari ikintu mbaye? Urabona hari ikintu mbaye? Umva ndya neza, nkarya inkoko nshaka, nkanywa inzoga, nkanywa buri kimwe cyose numva nshaka, kandi nkanizigama. Ubwo rero nawe ugomba kumenya ubwenge, ukamenya kunyunga, ukamenya gufata umugabo neza. Ubwo buturage bwawe bukikurimo bw'iwanyu bwo kwishyiraho ibivumbi byo kujya gucukura ibijumba, sinzi ibyo ntabwo mbishaka. Kirumvikana? Umenye icyakuzanye hano, sibyo? Ntukajye ukatira umugabo n'uyu n'umwe. Naje kunyonga. Kunyonga gusa se? Ahubwo ndashaka kuba n'umunamba ukajya uzana nayiro. Iyo niyo nshaka. Nayiro ni ibiki? Uzabimenya. Uzabimenya, ibyo ngibyo nibyo nshaka. Nibyo rero ndi kukubwira, ibintu byo mu cyaro ubyikuremo. Reka nigendere ubwo sinzi. None se Emma, oui? Nyine nabigenza gute kugira ngo nanjye nkore akazi? Noneho urumva uri muri mode neza, urambwira. Wowe noneho itayarisha ukuremo ibi bigutiya waje wambaye, ntabwo mbishaka. Hariya urebe hari imyenda yansize ya kera ariko nayo iri mu kazi. Ushaka imyenda yanjye mo hariya wambaye, uri kumva? Ngiye kugenda ningaruka ndakuzanira umuntu ugutesitinga ndebe kuri mu kazi nyine ubasha, ariko ibintu ndi kumva usa nkaho wabyumvishe. Ugerageze unyonge koko, mbabarire rwose. Noneho ibi byose ndebe ibi byose ubikureho, mwimeze neza nyine. Ibi bigutiye ubikuremo hari hanze, turi babiri muri iyi nzu twenyine. Ndakuzanira ugutesitinga, genda mvashirira. Nuramuka ubikoze neza nk'uko nabikubwiye, niba wanyumviye koko, sibyo? Nita nkujyana muri salo bagukorere neza umusatsi, bagushyiremo tox, sibyo? Ube nk'uyu wawe. Umva kireka icyo udashaka, umva hano hose bagukorere neza isura ibe nziza. Ndajya no kukugurira imyenda muri shike. N'utu tuntu uzatuma utuse, ahubwo ndahita nkubwo ndakugurira tubiri, sibyo? Wowe ubikore neza, sibyo sheri? Turi kumwe, nsanga ibyo nkubwiye wabikoze. Akazi keza. Ndaje. Yari yambaye aya nubwo yari yambaye kuriya ndetse ntabishobora pe, ariko abayeho neza. Aho matera nziza, reba inzu atahamo, naho njye ndacyarara ku musambi nkumbagurika. Ariko nanone kunyonga aya sinjya ngo nkubeshye, nkajya mu muhanda nambaye gutya, noneho iwacu bo bankubise n'ijisho. Awe nemera njye kurya ibijumba n'ibishyimbo byari bimpagije, nashaka akazi anyirukane rwose. Nubwo mu rugo tubayeho nabi, ndabona aka kazi ntagashobora. Kubona agiye no mu kazi ndaje ntitaye leta. Ibijumba n'ibishyimbo ntacyo bintwaye, ariko iby'umujyi byo kada kaha amazu meza, kaha ibyo baryamamo byiza, ariko njyewe ngo ngaha ngo babyise kunyonga. Noneho ntabwo nabishobora, kereka nitahire pe.